Ibihe byiza kuri mwese mwese mukurikira BTN TV muri aya masaha uyu n'umwe tubageza amakuru akaba ari amakuru mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola ndi kumwe na Ferdinand ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze dutangira n'amakuru twabateguriye ku munsi w'ejo kuwa gatanu ubwo yaganiraga n'abavuga ari kumvikana bo mu ntara y'amajyaruguru n'uburengerazuba Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yagize icyo atangaza ku muhango wo kwimuka umutware w'abakono anakomoza kuri Gatabazi Jean Marie Vianney. Se yashize yahamagawe n'umukuru w'ingabo arambwira ati hari ba ofisiye nafunze kubera ko bari bari mu bintu bitasobanutse namubwira nti ni ibiki namubaza ni ibiki arambwira ati ndetse umwe muri bo yari yaratumwe hanze ku kazi ati nagiye kumva numva ngo ari hano yarabeshye aza mu bintu biraho ati naho ati hari ibintu biri muri aka karere yajemo izi ni ibiki ati ngo hari ibintu byazamutse by'amoko amoko amoko byasubiriye kandi abahutu abatutsi bya bindi byarimbuye u Rwanda icyo cyamuzanye atoya ati noneho bifite indi ntera tamaze iyo ntera noneho ni iyihe nibwo ambwiye ngo hari abantu hari ukundi babyita mu kinyarwanda ubwoko ubundi ni rusange bivuze ibintu byinshi ambwiye ati hari abantu ati ngo bitwa bakono bashaka kwimika umwami wabo ati ambwiye okay ibyo bikiri aho ndabyumva bashaka kwimika abami abakono n'uwo musirikare niwe byamuzanye abandi bo hari ubwo wabyirengagiza ukavuga tuzabikurikirana hanyuma ariko urambwira ngo uwo musirikare uwo mukoroneri yaje muri ibyo ati rimwe ntibagize neza kumufunga kubafunga yafunze bari nka babiri cyangwa batatu ntibagize neza kubafunga ariko mukurikirane mumenye ikibazo icyo ari cyo mumbwire kirenzeho ni kuko iyo ibintu bimeze bityo haba hari ibindi birenze biri inyuma nicyo kintu cyahereye cyo kukiza mu gutanga kandi koko twaje gusanga ibintu bindi byinshi birenze n'ibyo ubwo ndaza kubigeraho nabyo barakurikirana ngiye kuvuga bati ndongera ndamuhamagara nabwo ariko bamubwiye ko wafunze umusirikare abasivili bo bari babirimo byagenze gute ubwo arambwira ati ni nkumbwira ati abasivili jye simba ashinzwe ndamubwira ntoki nibyo ndabigufasha noneho ibyo bindekere genda abashinzwe bose so mpamagara za minisiteri bishinzwe baza mu nkurikirana ibi bintu mumenye ni iki hatangira barambwira n'akanaka yari ariyo n'akanaka yari ariyo n'akanaka nande akambwira bamwe bavuye i Kigali bavuye muri kapitali nta nubwo ari abahano abandi ni abacuruzi abandi ni aba ndavuga se ibi bintu ko bati ndetse na Gatabazi Gatabazi wahoze ari gavana Gatabazi si abo mukono nuko nubwo nawe naramuhamagaye Gatabazi iki yasize ibintu yasa ntaba hapi nawe buri mukono uri igisambo gusa
naho kuri uyu wa gatandatu Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda akaba n'imboni ya Karere ka Rubavu yifatanyije n'abaturage bo murenge wa Nyundo mu Karere ka Rubavu mu Ntara y'Iburengerazuba hari mu muganda rusange abasaba kubahiriza gahunda ya Ndi Umunyarwanda. Reka byinshi kuri inkuru tubibaze Ndahiro Valence Papi. Ni mu muganda ngaruka kwezi wo gusoza ukwezi kwa munani aho Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda bwana Ngabitsinze Jean Chrysostome ari kumwe na guverineri w'intara y'Iburengerazuba bwana Habitegeko François ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu bifatanyije n'abaturage batuye mu murenge wa Nyundo mu karere ka Rubavu mu gusibura umugezi wagateranya usuka mu mugezi wa Mwogo gufatwa nk'intandaro y'ibiza byibasiye abaturage batuye muri aka karere ka Rubavu abatari bake bakatakariza ubuzima indi miryango ikakurwa mu byayo n'ibiza. Abaturage bavuga ko ari iby'agaciro gakomeye cyane mu gukorana umuganda n'abayobozi nk'aba badahwema kubatekerereza ibyiza. Twishimye kubera ko iyo dukora umuganda turi kumwe n'ubuyobozi bwacu by'umwihariko bw'igihugu cyacu bwatuzirikanye biradushimisha ko tugira icyizere cy'uko ejo jo bundi ibiza bitazongera kudukorera ibyo byadukoreye mu minsi ishize. Twishimye rero kandi banashimiye abayobozi bwose kuko bwabidufashijemo. Abayobozi bo ku nzego zo hejuru baje kudufasha, batuba hafi, badufashije umuganda kandi abaturage ubona bitabiriye, nta kibazo dufite kandi twanezerewe ku muganda mwaduhaye. Njye mpagaze hano ndi gushima umubyeyi Paul Kagame. Paul Kagame yankoreye ibyiza byinshi. Njye ndi umupfakazi ntawe ngira umugabo, mfite umwana umwe. Bwa mbere yanyigishirije umwana, nicyo kintu cyo ndi kumushimira. Arangije icyiciro cya mbere cya kaminuza. Bwa kabiri ndi kumushima ko yampaye inka yarakoze, mumushime cyane. Bwa gatatu ubu ngubu rwose yanyubakiye inzu, nari ndi kunyagirwa imvura ikanyagira, none nasigaye. Icyo ndi kumushimira ni icyo mumubwire ngo yagushimye yivuye inyuma. Ndabizi bagarutse ku mpungenge baterwa no kuba barimo kubwirwa ko bagomba kwimuka ku mpamvu zo gukura ubuzima bwabo mu kaga, ngo ikeka ari igitekerezo bafite mu mitwe yabo, ariko mu bijyanye n'ubushobozi akaba ari nta mikoro. Iyo dushingiye ku bushobozi twari dusanzwe dufite, ubushobozi dufite ni ubwo kubyumva mu mutima yuko bishoboka kubera ko byadushyira mu kaga, ariko ubwo kwimuka kubera ko dufite amikoro ubwo ntabwo twanabifashwamo n'uko ubuyobozi bw'igihugu cyacu bukomeze kutuzirikana, dushingiye yuko nanone mu mufuka bitameze neza, twakomeza nyine mu buryo bwo gufashanya abantu bakadufasha kugira ngo nyine nanone twimuke tudahutajwe. N'ubusanzwe ubona twahuye n'ibiza inaha muri Nyundo, ariko nta bushobozi dufite mu bigaragara. Turashaka mu buyobozi bukomeze butureberere nk'uko bwabitangiye, bakomeze batube hafi, bafashe abaturage nk'uko bisanzwe, n'ababonye ubufasha n'abatarabona nabo bagende babuhabwa, kugira ngo tubashe kujya ku rwego rw'uko nk'uko twatugezeho mbere y'uko ibiza biza kutugeraho. Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda Ngabitsinze Jean Chrysostome akaba n'imboni y'aka karere ka Rubavu amara impungenge abaturage muri ubu buryo. Ntabone twavuga ngo tuzimura abantu cyangwa ngo barimuka ku bwo babishatse, ngo twibagirwe kumenya neza naho bagiye gutura kuko bagomba kujya gutura heza. Rero guverinoma nzi neza yuko bimaze n'iminsi nabyo bikorwaho n'inzego zitandukanye, tugomba kumenya abimutse ku bushake kuko baraganirijwe banabyumva, aho bagiye gutura hameze hate, bakeneye iki, hakorwa iki. Ibyo byose biri muri gahunda ya guverinoma. Rero ntabwo tuzemera yuko hajya bijya gusendera kubera ko yimutse arwanya ibiza. Aha kandi yaboneyeho kwimakaza gahunda ya Ndi Umunyarwanda birinda kujya mu mitwe imwe n'imwe igamije gutatanya Abanyarwanda. Kubaka ubumwe, ntabwo twagiye umuyobozi udukunda utwitangira wubatse ubunyarwanda ngo tubebe tuwusenye. Iyo mesaje nyibahaye rwose nk'imboni ye, kandi nzi neza ko ibintu biramubabaza iyo abona Abanyarwanda. Umwe agishaka kuba umushiru, undi akaba umukiga, undi ngo akaba umukonya, undi akaba ikawuca yiriya muri Abanyarwanda. Ntabwo ariko bimeze. Ejo baratubwiye ngo utazabyumva azatwika n'amakara, kandi ntawe ushaka gushya. Tugomba kumva twumvira. Ntabwo ubumwe bw'Abanyarwanda bushobora gutuma butakara. Ntabwo twagira ibiza nk'ibi, ibiza bidutunguye bikatwangiriza.
natwe ubwacu tugira imitima yacu dutanya. Ku kibazo cy'abasenyewe n'ibiza kuri ubu batari bagira aho barambika umusaya, guverineri Habitegeko François abamara impungenge muri aya magambo. Ndagira ngo n'abaturage babyumve neza, umuntu wahuye n'ikizi arazwi, atuye mu mudugudu runaka, mu isibo runaka, mu kagari runaka, mu murenge runaka, abaturanyi be baramuzi. Uwo nguwo yaba ku rutonde ataba ku rutonde azafashwa igihe ari umuntu ukwiye gufashwa. Icyo kibanza cyumvikane neza, abaturage rwose ntibibahangayike iby'intonde ushobora kuba waribagiranye, ariko igihe icyo ari cyo cyose ubufasha ugenewe bugeze uzafashwa. Aha kandi ubuyobozi bwaboneyeho gusaba ko abafite amikoro bakagombye kwimuka, ndetse bakanafasha leta kwimura abaturage bafite amikoro make mu rwego rwo kwishakamo ibisubizo birambye. BTN TV mu karere ka Rubavu, Ndindahiro Valensi Papi. Aya makuru ari kunyura live ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook ni BTN TV Rwanda. Abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'igihumbi 1994 batujwe mu mudugudu wa Kivugiza mu karere ka Rusizi, baravuga ko barembejwe n'umunuko ngo uturuka mu bwiherero bari bageneye gukoramo biogaze. Byinshi kuri iyi nkuru na Akimana Ernest. Aba baturage batujwe muri uyu mudugudu w'icyitegererezo wa Kivugiza uherereye mu murenge wa Nkungu bavuga ko bubakiwe ibigega bya biogaze, cyakora kugeza ubu ngubu ntibigikora byarapfuye, bakaba babibona nk'umutako. Ikindi kandi kubera umuntu kuturukamo ngo bibateye impungenge ko bishobora kubatera indwara zirimo n'izikomoka ku mwanda. Izi nzu muri rusange twebwe tuba mu nzu imwe ariyo bita foyini wano, imwe miryango ine, ariko hepfo yaho yacu gato hakaba hari indi imiryango umunani, ngo ni imiryango 12 muri rusange. Toilette dufite ni izihuriweho na bose kubera ari biogasi, bari babikoze mu buryo bwo kugira ngo tujye ducana, ariko kubera nta mase biogazi nayo irapfa, umuriro ntawo wa biogazi. Ariko na toilette bibaye byiza umuntu yagira iyiwe yihariye kugira ngo niyo biogazi ishatse yanavaho. Ahubwo twebwe ikibazo dufite biogazi hari igihe iturika bikaba ngombwa ko twiyambaza mu karere. Ni ibintu bakora besitara bagashyiraho ikintu kimeze nk'igishitingi ariko kibumbiye hamwe, noneho umwanda abaturage bashyize mu muyoboro ujya mu icyo kinani kimeze nka shitingi, noneho ibyo byivanze n'amase umuntu aracana. Ariko kugeza ubu ngubu imbogamizi dufite biogazi ntikora nayo ubwayo irapfa, kubera nyine igihe cyaturitse kiragira umwanda ujya hanze ntabwo biba gishobotse. Cyaturitse hari igihe akanani kameze nk'agatiyo kayifashe kaga plastike niko gakunda no guhambuka cyangwa bikaziba, duteza umwanda kuko abanuka n'isazi n'abaturage bakinura. Bakaba basaba ko basanurirwa ibigega bya biogaze bakaruka kujya gutashya mu mashyamba atandukanye, naho ngo bataba bizeye umutekano waho. Icyo twakwifuza ni uko biogazi bayifunga, noneho buri muntu akagira tuwarete ye yihariye y'umwihariko. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nkungu Habimana Emmanuel avuga ko yakoze ubuvugizi ku karere, cyakora ngo yizeza abaturage ko bishobora gukorwa muri uyu mwaka w'ingengo y'imari. Izo nzu rero uko umushinga waruteye ugomba kubakwa ku buryo inzu izacumbikira imiryango ine igakoresha na tuwarete ikoresha uburyo bwa biogazi. Umushinga rero warakozwe ariko ntabwo wigeze ugera ku musaruro nyawo. Izo tuwarete kubera ko biogaze itatanze umusaruro itakoze, byabaye ngombwa ko umwana wagombye gutanga za ngufu z'amashanyarazi ugarukirana tuwarete zikuzura, kuko nta bundi buryo bwo kuzivida cyangwa se kuzividura imyanda. Rero kuko yagombaga kuba yajya hubatse ayandi mazu, biba dufata umwanzuro ko izo tuwarete ku nyungu z'abaturage no ku buzima bw'abaturage, kuko twabonaga isaha n'isaha barwara indwara ziterwa n'umwanda harimo macinya, korera n'izindi. Tuba tuzifunze by'agateganyo mu gihe tugishakisha uburyo bwo gukosora ubwo buryo bwa biogaze kujyo bakubakirwa izindi tuwarete. Ubu ngubu bakaba bari gukoresha izindi tuwarete zegereye izaho ngaho mu gihe tugitegereje ko hazasanwa. Ubuyobozi bw'akarere nabushyikirije ino raporo
kandi muri planning y'uno mwaka karere nako kari kubitekerezaho ku buryo isani sabazana abatekinisi babizi bakabikosora abaturage bakaboneza Saha ibigega bya biogaz byubatswe muri imidugudu y'icyitegererezo bikarinda bisaza ntacyo bikoreshejwe aho abaturage basaba ubuyobozi ko mu gihe bazaniye umushinga wajya ukoreshwa icyo wagenewe Akimana Ernest BTN TV inkungu mu karere ka Rusizi Arakoze Hakimana Ernest tugarutse hano mu mujyi wa Kigali hari umuturage witwa Nyirangendo Cecile uyituye mu mudugudu wa Rubunga Kagari Kanzove ni mu murenge wa Kanyinya utabaza inyuma yaho umwe mu bayobozi ngo mu nzego zibanze amuranduriye borne akamwubakira mu butaka none kuri ubu akaba akomeje gusiragizwa byinshi kuri iyi nkuru na Jeremie Iradukunda Uyu muturage yitwa Nyirangendo Cecile atuye mu mudugudu wa Rubungo akagari Kanzove mu murenge wa Kanyinya avuga ko yaje guhohoterwa n'umuturanyi we witwa Karegeya Wilson uri muri komite y'uyu mudugudu wa Rubungo wakaza kumurandurira borune y'ahantu yari yaraguzi bikarangira ngo azubatsemo nk'uko agaragaza ikibazo afite hanyuma aje kugura hano ibinzu yari terebolo ni hari ahepfo na hano haruguru no hirya ndagenda nkora mitasiyo bisanzwe nyuma nyine naje guturana n'umuturanyi wanjye hano aza gukuramo buruni zanjye ziranduye dusanga yaziranduye yubatse ibi bikoni abisunika bizana inyo abisunika abyubaka bizana mu kwanjye mbibwira inzego z'ubuyobozi zibahagira bimaze kuhagera na nyiri ubutaka wadutuje nawe ari we Mukamusonera Bibiliya na bwaturutseho ari we watuje nanjye araza kuko avuga ko umugabo yandengereye undi soni yandengereye ubuyobozi bubasha kutwumvikanisha uratubwira uti aho kugira ngo usenyere umuntu bamaze kubuka mwumvikane mbasha kumvikana nawe maze kumvikana nawe ndamwasi na gusenyera umuturanyi wanjye ni ibyo bikurura inzango ubwo ububatse ukaba wohereje hano hantu hirya hacaga amazi ahita yohereza hano iwanjye akomeza avuga ko kandi kubera ko ngo uyu mugabo witwa Karegeya ari umuyobozi ngo nta hantu na hamwe atigeze ageza ikibazo cye ngo gusa bakamwirengagiza nyuma icyo nabonaga cyo kuko uyu Karegeya buri sonya aba muri komite nyobozi y'umudugudu mu nzego z'ibanze ubonaga ko babirinda kandi impamvu mvuga ndagwa n'ikimenyetso kivuga ko bari babiri inyuma inaha kubaka ntibyemewe ubwo wabonaga ko ari no kubaka nta n'icyangombwa agira ukabona ko biri mu buyobozi aribo bari kumwemerera ibyo bintu njyewe nahise njya kureba mudugudu ndamubwira ngwino urebe dore none wa mugabo ibyo umwemeje yabinyuzeho nanone yongeye asize ari kubaka mu kwanjye mudugudu icyo yanshuje yarambwiye ngo sinzi abaranguye iwanyu batahanemera ndamubwira n'imyandikira none njye ku kagari nje kuvuga ikibazo cyanjye na nyandiko bampaye ubuyobozi bw'akagari bwamubwiye ko ibingibi Karegeya ari kubaka mu butaka bw'abandi ngo bazaza bakabisenya gusa ngo kugeza n'izi saha ngo akaba yarasakaye nyamara n'ubwo buyobozi ngo nibwigeze buhagera kubaka twe tuzaza tubisenye dupfa kuba twamuhagaritse ntabwo byigeze bisenywa nta nubwo bigeze banahagera kugeza na n'izi saha ndacyasiragira mu buyobozi ariko umuturage wese wantangiye amakuru icyo gihe avuga uko byari bimeze nawe yarahohotewe bakajya bahohoterwa bagatotizwa uyu muturage avuga ko yagiye kurega uyu Wilson mu rukiko rwa Nyarugenge ariko bikarangira n'ubundi bamugaruye ku murenge nyamara ngo yari yarahavuye ngo nibagire nabo icyo bamufasha kuri ubu ngubu akaba akomeje gusiragizwa n'ubuyobozi bw'umurenge rwa Nyarugenge kwavuze ngo ntago rwinjiye mu muzi w'ubwo w'ikibazo nyirizina ngo urubanze ngo none ngo ntago babugiye mu muzi ngo basengwe bakareba ngo barabona ngo ikibazo cyanjye cyaza kimugwa ngo nkakijyana ku murenge kandi urumva ku murenge byanyuzeyo BTN TV yagerageje kuvugisha uyu Karegeya Wilson bivugwa ko ari we watwaye ubutaka bw'uyu mudamu gusa telefone ye nitwayisanga ku murongo ari nako byagenze ubwo twageragezaga kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kanyinya nabwo ntibyadukundira gusa abaturanyi b'uyu mubyeyi bavuga ko akomeje gusiragizwa bitewe n'uko ngo uyu mugabo ari kwitwaza ko ari umuyobozi ikindi kandi ngo ugerageje kumuvugira wese ngo baramutoteza ari nayo mpamvu badusabye ko tubakoresha ikiganiro amasura yabo atagaragara
ubona ko yarengereye aho habaga hano yubatse habaga inzira izamuka ariko nabagamo hari yera irambiye ariko haruguru iracyaha niba urebye nyirizina nakarengane bakomeye cyane kuvuga ngo ni umuyobozi akora n'abayobozi barasanga buri kimwe cyose kwa mubyeyi yahuye n'akarengane gakomeye cyane ubundi hano habagamo inzira tugacyamo tukazamuka iyo wa mudamu yari twebwe cyo twasaba niko mwamurenganira mu gihe uyu Karegeya Wilson ndetse ari umunyamabanga nshingo bikorwa wa Kanyinya nibagira icyo batangariza itangazamakuru iyi nkuru tukaba tuzayigaruka mu makuru yacu ata ngende Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali mu ntara y'Iburasirazuba abaturage batuye mu turere dutandukanye barasaba ko habaho gukurikirana abantu bari gutwika imisozi cyane cyane muri ibi bihe by'impeshyi udore ko uretse kuba biri kwangiza ibidukikije bishobora no guteza impanuka umubyirwanyo bw'ubuyobozi bw'intara y'Iburasirazuba butangaza ko ikibazo kuko gihari ariko kandi batangiye kugikurikirana byinshi kuri iyi nkuru n'umuyange Jean Baptiste Ni ikibazo kigaragara muri tumwe mu turere tugize intara y'Iburasirazuba aho bamwe mu bahatuye bavuga ko batungurwa no kubona imisozi igurumana ariko nanone bakavuga ko bakora ibi usanga biganjemo aborozi baba bagamije ko mu gihe batwitse iyi misozi mu gihe imvura iguye hamera ubwatsi bwiza bagaburira amatungo yabo ariko ku ruhande rw'abaturage ibi bakavuga ko ari impungenge kuri bo reba hirya no hino ukabona imisozi yose yarashize barayitwitse ariko twe dufite impungenge nyinshi cyane bitewe nuko byinshi bigenda byangirika nk'iyo baje bagatwika nk'iyo misozi harimo bakeneye ngo ubwo bwatsi bw'amatungo bigaragara ko hari byinshi bigenderamo amashyamba barimo ntibatinya n'inurusi bateye ziteye ugasanga nazo ni impungenge amashyamba nk'ayo ngayo yagira nk'umumaro runaka nayakomeza kugenda abigenderamo ugasanga n'igihombo ku baturage ndetse ntibatinya no kubikwa hafi y'ingo imihanda gutyo n'ibikorwa remezo runaka ugasanga nabyo birabigenderamo usanga imbogamizi nk'izo nyine tugenda tugongana nazo umunsi ku munsi birabangamye cyane kuko nyine tujya dukunda gucana tugasanga amashyamba ari kwaka kubera ikibazo kimeshya abaturage bakunze gutwika amashyamba no gushaka ubwatsi wenda bw'amatungo kandi ari no kwangiza ibidukikije muri rusange bakunze no gutwika ahantu hegereye amaguha hafi aho ngaho rwose n'ibindi bikorwa remezo biri kubera hafi aho ngaho y'ayo mashyamba tukaba dufite impungenge yo kuyine ibyo bikorwa remezo bindi biri gukorwa byakangirika ndetse n'ayo mago yacu akaba yakangirika bakomeza gusaba ko bagaragara muri ibi bikorwa bakurikiranwa ndetse byaba ngombwa bagahanwa kuko ngo baba bangiza ibidukikije turasaba ko badukorera ubuvugizi bagakurikirana abantu bakora ibyo bintu turasaba ko habaho nk'ubuvugizi hakaba ubukangurambaga abantu bakora ibyo ngibyo bakurikiranwa ndetse byaba na ngombwa bagafatirwa nk'ibihano kuko ntago bashaka igisubizo mu kwangiza ibindi bikorwa byadufasha abamudukorera ubuvugizi ndetse na leta ikaba yabijyamo abo bantu bagakurikiranwa kandi bakaba bana hano CG Emmanuel Gasana umuyobozi w'intara y'Iburasirazuba nawe yemeza ko iki kibazo kihagaragara gusa ngo inzego zitandukanye zamaze kugihagurukira nibyo koko muri iki gihe cy'izuba habaye ibintu byinshi haba n'urugomo haba gushaka inkwi haba muri bucika abantu ibyo byose turabizi kandi tumaze iminsi turi mu bukangurambaga tutanga amatangazo amaronda bikora kurikirana rwose ni ikibazo kirudukomereye ariko ni ikibazo gishoboka kugira ngo tugikemure ariko inzego zifatanyije ku mudugudu ku tugari zikora akazi kabo neza ubwo rero ubutumwa natanga no gukomeza bwa bukangurambaga no gukumira no kurwanya ibishoboka kugira ngo ugukore uko dushoboye kose kugira ngo abantu bareke gukomeza gutwika kandi ibice byinshi byari byatunganye hari ibice bimwe na bimwe bikeya twagiye tubona ibyo bibazo birimo ariko nabyo turi mu ngamba Abagaragara muri ibi bikorwa bibutswa ko binyuranyije n'itegeko rya Minema kuko ari kwangiza ibidukikije bityo bakabwirwa kuzabifatirwamo agomba kubihanirwa Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu ntara y'Iburasirazuba Arakoze Umuyange Jean Baptiste tugarutse hano mu mujyi wa Kigali hari umuturage witwa Donata utuye mu murenge wa Kimihurura mu karere ka Gasabo uri gutabariza umwana we witabye Imana ngo bikekwa ko yaba yarakubiswe n'abakozi batwara imyanda ibyamuviriye mu rupfu Remi Ngabonziza arakomeza ni mukambayire Donata
utuye mu murenge wa Kimihurura ho mu karere ka Gasabo ukomeje gutabaza nyuma y'uko umwana uri mu kigero cy'imyaka 17 y'amavuko aje gukubitwa na bamwe mu bakozi ba kampani ya Guruni itwara ibishingo mu mujyi wa Kigali bikaza kurangira bimuviremo gupfa nk'uko asobanura uko byagenze kugiraga ngo uyu mwana washobore kuba yahitanwa n'aba bakozi bamukubise umwana wanjye yakoraga kimironko mu bibare umwana asohoka ajyanye ibishingwe ku modoka ziya zitwara imyanda ariko asohoka avuga ko bari abantu aserera nabo nubundi agiye guserera nabo ubwo muri uwo mugoroba koko twahise tumenya ko umwana yapfuye dukeka rero ko yaba yarahemukiwe na bari abakozi bo kuziriya modoka z'ibishingwe bahoraga bapfa imifuka y'ibishingwe banga kuyimuha akomeza asaba ko yakagombye guhabwa ubutabera n'inzego zirebwa n'iki kibazo mu maguru mashya ndetse akagaragaza ko yaje gushengurwa n'uru rupfu rw'uyu mwana ubwo yaje kumusanga afite ibikomere bigiye bitandukanye yaba ku mutwe ndetse n'amaraso yavaga mu mazuru ubugenzacyaha bwakurikiranye iperereza ntabwo nigeze mbona iperereza ryakurikiye nta nubwo nigeze mbona ibizamini byafashwe muri otopisi na dosiye mperuka ikorwa sinzi irengero ryayo ntago yigeze igera mu bushinjacyaha ubwo twabonaga umubiri w'umwana aho twamusanze ku bitaro bya Kacyiru twasanze umwana afite igikomere mu musaya yaviriye no mu mutwe amaraso ari mu mazuru icyifuzo nasabaga ko abantu bagize uruhare mu rupfu rw'umwana wanjye bafatwa bagahanwa ni mu gihe kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twacyatse kuvugana n'umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda ntibyadushobokera tuhita tuvugana n'umuyobozi w'iyi kampani ya Guruni itwara ibishingo mu mujyi wa Kigali avuga yuko abakozi ibi ngibi bakagombye kuba bakurikiranwa ku giti cyabo twatumye gukubita abantu ntawe twatuma gukora ibyaha twatuma gukora akazi kari mu masezerano dufitanye n'abakiriya duha serivisi uwakora icyaha rero yagikurikiranwaho mu buryo bwemewe n'amategeko rwose hanyuma w'ibyaha bihamye akaba yakurikiranwa kugeza kuri ubu ngubu uyu mubyeyi akaba atari yahabwa ubutabera ngo maze abahitanye uyu mwana bashobore kuba bashyikirizwa ubutabera dore ko bakibereye mu kazi kabo muri kampani ya Guruni itwara ibishingwe ukaba wakibaza icyaba kibyisha inyuma bikakuyobera Remy Ngabo nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali Umurenge wa Gatsibo mu karere ka Gatsibo mu ntara y'Iburasirazuba bamwe mu bana bakiri bato bari gukoreshwa imirimo ivunanye muri iki gihe cy'ibiruhuko harimo no kujya mu bishanga byinshi kuri inkuru reka tubibaze Janvier Kamanzi Semigabo Ngomje kwahira Ufite imyaka ingahe 11 Ufite imyaka ingahe 5 Ufite ingahe 8 Muri iki gihe cy'impeshyi abana bari mu biruhuko igeze mu kagari ka Manishya mu murenge wa Gatsibo usanga bamwe mu bana mu bishanga bavuga ko ababyeyi baba babohereje kwahira ubwatsi bw'amatungo ibintu bamwe mu babyeyi bareberera bavuga ko biteye inkeke gukoresha imirimo ikomeye ku bana bato Ngo mujye kwahira Ufite imyaka ingahe 11 Si 11 Ufite imyaka ingahe Ufite imyaka ingahe 5 Mvuga mfite imyaka 5 Ufite imyaka ingahe 5 Mvuga mfite imyaka 5 5 Ufite ingahe 8 Ufite 8 Ufite imyaka ingahe 8 Na ufite 8 Waje kuri iki mishanga Waje kwahira Mbese ntabwo bikuvuna Biramvuna Kwahira Ngo nzase nahira ubwo rero abana ni ukwirwa mu gishanga bashakisha bataratara bagira amahirwe bakabonamo duke batoraguye bakagenda bakaramira ayo matungo bikaza nyamaga nyine kwa ko gahora muri icyo gishanga ubuzima nyine ntabwo nyine nuko niko bihagaze niko tumeze urebye rero ngengereranije ku kigero cya 60% cy'abana binahanga muri rusange especially muri vacances igihe baba batari ku ishuri akazi kabo wenda ni ukwahira ntago bahinga yego ntibarageze igihe cyo guhinga ariko ni ukuza kwahira bagashaka ubwatsi bw'amatungo akabona icyarya gusa ariko ni nako byakagombye kumera kuko nakundi nahise bakirwa bicaye mu rugo bakabwirirwa kandi bakeneye kurya oya ni ukuza bagashaka ubwatsi amatungo akabona icyarya nyine gusa ariko urebye nyine biranabangamye ku bana bangana nk'uko nguko tu kuko sometime no mu gihe cyo kwiga igihe babangamira akava kwiga akajya kwahira ibintu nk'ibyo bakomeza bavuga ko amikoro make ariyo atuma bohereza abana muri iyo mirimo ni imbogamizi gusa ariko ni situasiyo babayemo ni ibintu nyine baba baravukiyemo kubera bitewe n'ahantu hariho n'amikoro yaho amikoro y'abantu bahangaha ni make arareba kugira ngo
uyu munsi babwirirwe cyangwa se bashaka umuntu ajya kubahirira inka kandi n'amafaranga kumwishyura bafite bakavuga ati mugende nyine mwirwe mushakisha haba ku burezi bwe ndetse n'umumenyi bwo no mu mikurire ye no mu mikurire ubusanzwe byamubangamira kuko n'umwana usaga ucyangana ku nguko birabangamye n'umugo ariko nyine nko mu burezi yakagiye wenda agira nk'amasaha ari mu rugo akafatika yagasubiramo muri vacances uri kumva giye kingana kuko amezi abiri ndakeka arimo arahangaha nyine mu gishanga nawe gufatika ingasubiremo arabyibagirwa mbere na mbere ibyo yize hashize arabyibagirwa yakabaye nyine afatika yagasubiramo gake gake ubundi akazasubira ku ishuri ikintu yibuka urikumva nyine kuba ari mu gishanga by'umuri aya masaha no mu gihe cyo kwiga ikiye yakabaye asubiramo akaba ari mu gishaka ari no mu kandi kazi ko mu cyaro nyine nawe urabibona ni imbogamizi hari ibintu byinshi yakabaye yafata dafata kubera ko abari muri aka kazi agakorwa nyine ubufasha bwo kugira ngo umuntu abone ukuntu yagira igihande cyahagararamo ubwo se abonye ubufasha bw'uko yaba ameze uko ahagaze ntabwo yabasha kugira n'ayo maga yanavamo akanakaraba agacya akaba umwana ariko kubera yuko ubushobozi aba ari ntabwo aba ari bukeya nyine ubwo yamaga nyine akarushaho kwiyongera ubundi ikintu numva cyabanza gukorwa mbere na mbere ni ugutanga inyigisho ku babyeyi umubyeyi akamenya ko umwana hari ibyo agomba gukora n'ibyo atagomba gukora akamenya n'igihe cyo kubikora bakamupanga aho ati niba uyu munsi wenda agiye kwihakwara mu gitondo ushobora gusanga uruza kwihakwara mu gitondo na nimugoroba niba agiye kwihakwara muri iki gitondo nimugoroba akamenya ko aramwicaza hariya akamuhereza igitabo cyangwa ikayi akanamufasha akamwigisha ubu aho ni ku ruhande rw'uburezi ako nyine ikigoye ni ubushobozi bw'ababyeyi urebye nicyo gituma abana babarangaha igihe kinini umuyobozi w'akarere ka Gatsibo wungirije Sekayange Jean Leonard ushinzwe iterambere ry'akarere kuri iyi ngingo acyaha ababyeyi ahubwo akababwira ko abana bagomba kubafasha imirimo yoroheje yo mu rugo ntabwo byemewe rwose ntabwo byemewe ko abana bajya gukoreshwa iyo mirimo kuko ni imirimo ivunanye turi mu biruhuko abana bari mu biruhuko ntabwo bari ku ishuri abana bagomba kuba bari mu rugo bagafasha ababyeyi imirimo yo mu rugo yoroheje ntabwo ari ukugira ngo bajye mu bishanga kubafasha guhinga kubafasha muri iyo mirenze aho bari ntabwo byemewe ababikora babanyuranyije n'amategeko turabagira inama yo kubabireka kugira ngo bataba babona ibihano bijyanye n'umuntu ukoresha umwana imirimo ivunanye yakomeje yibutsa ababyeyi kutavutsa uburenganzira bw'abana babo ndetse ko ahubwo ababyeyi bagomba kwita ku bana babo muri iki gihe cy'ibiruhuko mu gihe ababirengaho nabo ngo hari amategeko n'ibihano bibareba Janvier Kamanzi BTN TV Akarere ka Gatsibo Burasirazuba bw'u Rwanda arakoze Janvier Kamanzi Semigabo nabo bamwe mu baturage b'umurenge wa Mushonyo mu karere ka Rutsiro baravuga ko bahangayikishwe no kuba mu icuraburindi ni nyuma yaho imyobore yaracukuwe kugira ngo izashingwemo amapoto y'umuriro w'amashanyarazi ngo bayisibye bakabwirwa ko batazahabwa umuriro byinshi kuri iyi nkuru na Jacques Tuyishime n'abaturage bo mu kagari ka Rurari umurenge wa Mushonyi w'akarere ka Rutsiro bavuga ko ngo bahangayikishijwe no kuba ibyo byo kuzashingamo amapoto ngo byari byaracukuwe n'ubuyobozi ngo mu rwego rwo kubakura mu icuraburindi barimo ngo byongeye gusibwa babwirwa ko ngo nta muriro w'amashanyarazi bagihawe abayobozi baraje baza gucukura ibyobo by'amashanyarazi aho bazashyira amapoto ubwo sinzi umuntu ngo wahuye nabo arababwira ngo mwe muri abatekamutwe kubera ko mwaje gucukura ibyobo ntimugaruke gushyiramo amapoto barangije bahise bakora niba navuga bazamuye umujinya bahise bohereza abakozi bo kuza kongera gusiba bya byobo bari bacukuye by'amapoto batuzi ko mu gitondo kuragwa dusohoyeho none twasanze ibyo byasibwe twibaza impamvu ibyo byobo byasibwe nabyo biratuyobeye hano hahari icyobo n'iwanjye cyari gihari ariko byose bongeye baraza basiba bakomeza bavuga ko ngo kuba nta muriro w'amashanyarazi bafite ngo byabadindije mu iterambere iyo tuba dufite umuriro aha tuba dufite inganda ndetse n'isyo zibita tuba dufite cyangwa ikoranabuhanga mu buryo bwo kubona gufotoza impapuro bwangu biba bitworohera ariko buno bitewe n'uko ntabyo ubudindire bwa santire ntabwo bugira iterambere ryihuse kandi rirambye ariko turibaza kuba tudafite umuriro niba iyo santire idasora kimwe n'andi masantire nabyo tukabyibazaho nanone bamwe mu barimu baganira BTN TV barera mu kigo cy'amashuri abanza n'ayisumbuye ya Rugaragara badutangarije ko ngo kuba nta muriro w'amashanyarazi bafite mu kigo ngo bahura n'imbogamizi nyinshi zitandukanye ngo by'umwihariko mu gutanga amasomo ajyanye n'ikoranabuhanga duhura n'imbogamizi nyinshi mu birebana n'ireme ry'uburezi kubera yuko ICT kuyigisha nta muriro usanga dufite ikibazo mashine ikora ari uko icometse ku muriro
cyangwa se yasharijwe noneho kubera ko nta muri ruhari ntago wabonaho bazikoresha bazikoresheje ubwo rero icyo ni imbogamizi ya mbere mbega bakomeza bavuga ko ngo ubuyobozi bw'akarere ka Rutsiro bwabahaye mudasobwa ngo ariko bukazisubiza ngo bitewe n'uko muri aka gace nta muriro w'amashanyarazi uharangwa kuri gahunda za leta ko buri mwana agomba kuba afite imashini yigiraho byatubereye ikibazo kuko leta yarazohereje kubera ko nta muriro barazisubirana bazereza ibindi bigo bifite umuriro ibyo rero tubona ari igihombo kuri twe n'abana turera nanone bamwe mu baturage bo mu mirenge ya n'imbibi na mushonyi bavuga ko ngo batazi icyatumye abaturage ngo badahabwa umuriro w'amashanyarazi ngo bakaba bakiri mu bwigunge basigaye inyuma twebwe dufite umuriro dufite amashanyarazi ya mu bisori nta kintu tubuze ariko aha ngaha mbese bahuye n'ingorane nyinshi cyane BTN TV iganira na Nsabimana Jean Pierre umunyamabanga nshingwabikorwa w'umusigirwa w'umurenge wa mushonyi yagize ati icyo kibazo turakizi hari abaturage badafite umuriro ndetse akaba n'ikigo cy'ishuri na cyo gikeneye umuriro hakozwe ubukangurambaga abaturage bagomba kubona umuriro bariyandikisha dukora urutonde rwabo turwohereza ku karere kugira ngo bahabwe umuriro ubwo niba koko hari abaje gusiba ibyo byobo byagaragara ko gahunda yo kubaha umuriro ubwo baba bayihinduye icyo twagikurikirana kuko ntabwo icyo twari tukizi twamenya amakuru yabyo noneho n'ikigamijwe kugira ngo kuba icyari kizwi n'uko abaturage bagomba kubona umuriro imwe muri gahunda za leta ni uko buri muturage wese azaba yaragezweho n'umuriro w'amashanyarazi mu 2024 Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rutsiro aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru Jimmy Ferdinand uri ku buhanga bw'ibyuma reka nshimire kandi ikipe ngari yabateguriye amakuru kugira ngo abagereho gatanu kuri gatanu mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola ndabakunda neza kubukwe biba rimwe gusa kandi ko nta mahirwe gukusora ibitaragenze neza iki ni cyo gengo yisunga batazagutenguha bazobereye mu gutegura ubukwe n'ibindi birori bigasigara mu mitima y'ababitashye aba ntabandi ni Nolan Shop muri Nolan Shop murasanga amakanzu meza y'abageni ayo kwambara mu birori bitandukanye amakostime meza ku bagabo imikenyero utasanga handi byose bya rivage kandi bijyanye n'igihe tugutegurira kandi habere ibirori byawe haba ku manywa ndetse na nijoro tubafitiye amahema n'intebe ndetse n'ibindi bijyana nabyo harimo agatodo mariage ku bindi bisobanuro hamagara telefone iri kuri ekara yawe cyangwa ukadusanga mu isoko rya Nyarugenge muri etage ya gatatu mu muryango numero 50 Nolan Shop with